Muraho. Uyu munsi tugiye kwigira hamwe ikigisho kivuga ngo kwihana no kubabarirwa. Kwihana no kubabarirwa. Akenshi hari igihe twibaza ko bifata igihe kinini kugira ngo tubabarirwe ibyaha twakoze. Cyangwa se kwihana ukibaza koko niba warababariwe. Ese wabwirwa n'iki ko wababariwe? Ese niba nihannye koko nabwirwa n'iki ko nababariwe? Hari benshi cyane bibwira ko bagomba kubona ikimenyetso cy'uko bababariwe. Hari n'abashaka kurabuka umusaraba kugira ngo bamenye neza ko bababariwe. Hari abiyiriza ubusa cyane igihe kinini cyane kugira ngo bumve ko bababariwe koko, ku isengesho ryabo ryumviwe. None wabwirwa n'iki ko wababariwe koko? Ni igiki kikubwira ko wababariwe? Hari isezerano Imana yaduhaye riboneka muri Yesaya igice cya 18. Haravuga ngo nimuze tujye inama, ni ko Uwiteka avuga, naho ibyaha byanyu byatukura tuku nk'umuhemba birahinduka umweru bise na sheregi, naho byatukura tuku birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera. Iryo ni isezerano Imana yadusezeraniye ngo naho ibyaha byacu byatukura tuku birahinduka nk'umweru dede bise na sheregi, naho byatukura tuku tuku birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera. Ese iryo sezerano ryasohoye ryari? Cyangwa risohora ryari? Ese risohora umunsi kundi? Ese hari igihe risohora n'igihe ridasohora? Icyo nzi ni uko icyo Imana yasezeranye cyose kirasohora. Isezerano ry'Imana ryarasohoye. Kuko igihe Kristo yazaga mu isi yari aje gushaka no gukiza uwazimiye. Igihe Kristo yapfaga ku musaraba ubutabera n'imbabazi byarahoberanye. Ese ni ibihe byaha byababariwe ku musaraba? Igihe Yesu yari ari ku musaraba ajya gutanga yaravuze ngo birarangiye. Ese ni igiki cyari kirangiye? Akimara kuvuga ngo birarangiye, umwenda watandukanyaga hera na hera cyane watabutsemo kabiri. Ibyo bivuze iki? Nuko buri wese yashoboraga kwigerera hera cyane. Nuko bitari bigikeneye kugira ngo umutambyi w'isi cyangwa umwana w'umuntu yongera gutamba ibitambo. Ntabwo twari dukeneye undi muntu ni hagati yacu n'Imana. Noneho isengesho ryacu ryashoboraga kugera aho rigomba kugera. Ni ukuvuga ngo abatambyi ntabwo bari bagihari. Twari dufite tubonye umutambyi umwe gusa ari we gitambo, ari umutambyi ni byose. Ni we wenyine ubuturo bwera bwasorerwagamo. Kuko ibyakorerwaga mu buturo bwera byose byashushanyaga uwo nguwo wari umaze gutambwa. Bityo rero ntabwo twari dukeneye undi muntu ugomba kujya hagati yacu. Uwifuzwa ibihe byose, page 605, haravuga ngo ijambo birarangiye ryari rifite ubusobanuro bwimbitse ku bamarayika no ku batuye isi atari abacumuye gusa. Ibi byarabarebaga kimwe n'uko natwe bitureba, kuko umurimo wo gucungurwa umuntu wari urangiye.
abo bose ari abamarayika ari birema bitacumuye bose basangiye natwe imbuto zo gutsinda kwa Kristo birarangiye ryari ijambo rikomeye cyane rivuze ikintu gikomeye cyane yari bivuze ngo umuntu aracunguwe itegeko ribonye icyo ryasabaga umuntu abonye imbabazi z'ibyaha bye umuntu muri Kristo Yesu abaye icyaremwe gishya umuntu muri Kristo Yesu abonye gukiranuka kuzuye umuntu muri Kristo Yesu avuye mu rupfu ageze mu bugingo icyari kirangiye nuko Satani aratsinzwe byiteka Kristo aranesheje intambara ikomeye yari irangiye kuko iyo ntambara yari ukugira ngo umuntu yongere asubire mu butware bw'Imana ni hahandi umuntu yarayongeye yagize amahitamo kuko nyuma yo gucumura umuntu nta mahitamo yari agifite kuko yari ari mu butware bwa Satani aho ngaho rero yari abonye andi mahitamo yo guhitamo kongera kuba icyaremwe gishya muri Kristo Yesu yo kongera kuba umwana w'Imana yo kongera gusubirana ishusho yatakaje igihe yacumuraga ayo mahitamo nta handi tuyakura niki mu byukuri ni muri Kristo Yesu kwizera gusa icyo gitambo cya Kristo bituma twongera gusubirana ishusho twatakaje igihe twacumuraga none imbabazi tuzibona dute niba ijambo birarangiye rivuga ngo uracunguwe urababariwe ubonye ubugingo buhoraho ubaye umwana w'Imana none iyo dusabye imbabazi z'ibyaha tubwirwa n'iki ko twababariwe ese Imana itubabarira ryari itubabarira byagenze bite ese ubundi gusaba imbabazi bimaze iki kuko ibintu byose biba bimeze nk'ibyambaye ubusa imbere y'Imana kuvuga ibyaha tuyibwira Imana ntabwo ibiyobewe irabizi gusaba imbabazi bimaze iki mu byukuri gusaba imbabazi bifitiye umumaro umuntu kurenza Imana ndetse kubabarira Imana yari tubabariye igihe usabye imbabazi z'icyaha cyawe ubabajwe n'icyaha utababajwe n'ingaruka ubabajwe nuko wakoze icyaha nuko wahemukiye umukunzi wawe nuko wakoze ibyangwa n'amaso y'Imana atari uko ufite ikibazo cy'uko bakubona cyangwa se cy'ingaruka z'icyo cyaha wakoze ako kanya imbabazi urazibona uhita ubabarirwa nta sengesho risubizwa mu buryo bwihuse rirenze ryo kubabarirwa ikibazo gikomeye dufite ni ukwibabarira cyangwa se kuba tuzi neza urukundo rw'Imana ubugari bwarwo uburebure bwayo n'ubujyakuzimu bwacyo ku rwego rw'uko tumenya ko igihe turekanisha ijambo gusaba imbabazi iba yamaze kutubabarira tugomba kumenya neza ko imbabazi z'Imana tuzihabwa mu buryo bworoshye cyane Imana yiteguye kutubabarira igihe icyo ari cyo cyose ikibazo gikomeye wowe ubwawe wemeye ko wababariwe hari igihe tumera nk'umwana ukora icyaha umubyeyi we akamwakira amusekera cyane
umubyeyi abona ko umwana yababajwe n'icyaha yakoze akanamubwira ati nakubabariye ariko umwana we agahora nipfunwe byo kubonamo igihe cyose abonye umubyeyi we akibuka icyaha yakoze igihe cyose ari hamwe n'umubyeyi we akumva ko kuko afite ipfunwe nta n'ijambo afite igihe cyose akumva akibabajwe n'icyaha yakoreye umubyeyi we ese ikibazo giharaho ngaho ni umubyeyi cyangwa n'umwana wananiwe kwibabarira kuko umubyeyi we ari gukora uko ashoboye kose kugira ngo agaragazize umwana ko yamubabariye ariko umwana we ntabwo abishobora ntabwo abyakira ntabwo yumva neza ku mubyeyi urwego yamubabariyeho ndetse ko ashobora kuba asha yabyibagiwe agomba kubishyira ku ruhande kuko Imana yabivuze neza ngo nkuko ijuru ritandukanye n'isi niko nzajyana kure cyane ibyaha byanyu Imana yiteguye kutubabarira no kwibagirwa igasibanganya ibyaha byacu ndetse n'ibicumuro ariko se twebwe ikibazo ni twebwe ese turibabarira ese tuzi urukundo Imana idukunda ku rwego rw'uko tuzi neza ko iyo turekanije ijambo ngo mbabarira iyo bayamaze kutubabarira Imana irambuye ibiganza yiteguye kukwakira iyo uje uyigana irabyishimira cyane ku rwego rw'uko idakeneye gukora ibintu byinshi kugira ngo ubabarirwe ntabwo ikeneye ko wibabaza kugira ngo ubabarirwe ntabwo ari umuzimbura w'intavumera igihe cyose tugarutse twakirwa nk'uko umubyeyi yakiriye umwana w'ikirara nta nubwo yigeze imubaza ngo wari wagiye he usubundi wajyaga he ahubwo yaramuhobeye amwambika ikanzu amwambika inkweto amwambika impeta uko ni ko Imana yiteguye kutwakira igihe cyose tuyisanze dufite umutima umenetse ushenjaguye Imana ntishobora kuwirengagiza Abaheburayi igice cya 9:22 haravuga ngo kuko ukurikije amategeko ibintu hafi ya byose byezwa n'amaraso kandi amaraso atavuye niba habaho kubabarirwa ibyaha amaraso yaravuye iyo Kristo yapfiraga ku musaraba ibyaha byarababariwe kuko amaraso yaravuye kandi amaraso yaravuye yarayo umwana w'intama utagira inenge Yohana 8:24 haravuga ngo nicyo gitumye mbabwira yuko muzapfana ibyaha byanyu kuko nimutizera ko ndiwe muzapfana ibyaha byanyu ikibazo gikomeye dufite ntabwo twizera ko twababariwe ntabwo twemera igitambo cyuzuye cya Kristo ntabwo twemera ko urukundo rw'Imana ruduhagije ntabwo twizera ko imbabazi Imana yatugiriye zuzuye kandi ziduhageje duhora dushaka ibimenyetso duhora dushaka ibitangaza ariko si gitangaza n'ikiki kuko ibitangaza nibyo batizera kandi utizera ntibishoboka ko ayinezeza igihe cyose tuzakomeza gukenera ibitangaza kugira ngo tumenye ko twababariwe tuzamenye ko nta kwizera dufite kuko kwizera nk'uko twabibonye nuko umenye udashidikanya ko ibyo utabona bihari kandi ari ukuri niba Imana ikubwira ngo ibyaha byawe nabishyize kure nk'uko ijuru ryitaruye isi emera ko wababariwe emera ko igihe Yesu yavugaga ku musaraba ngo birarangiye insinzi irabonetse icyo gihe wari ubonye insinzi y'ibyaha byawe urababarirwa uwufuzwa ibihe byose page 609 haravuga ngo
mu mibereho ndetse n'urupfu rwe, Kristo yagaragaje ko ubutabera bw'Imana budakuraho imbabazi zayo. Ariko icyaha gishobora kubabarirwa, kandi ko amategeko y'Imana atunganye ndetse ashobora kumvirwa. Imana yagaragaje ko ubutabera bwayo budakuraho imbabazi zayo. Mu rukundo rwayo yashakaga kubabarira umuntu. Mu butabera bwayo yashakaga ko amategeko akomezwa. Bityo ubutabera n'imbabazi bihoberanira muri Kristo Yesu. Umuntu arababarirwa kandi amategeko abona icyayo. Muri Kristo Yesu dufite imbabazi zuzuye. Ikibazo gikomeye ntabwo tuzi urugero rw'urwo rukundo ku rwego rw'uko dukenera ko twumva ijwi rigere tubwira mu matwi ngo warababariwe. Ese iryo jwi riturutse he? Kuki utemera ko ijambo ry'Imana rikubwira ukuri ngo uryizere? Igihe cyose usabye imbabazi, izere ko uzibonye. Kandi igihe cyose wizeye kubabariwe, ubu umaze kubabarirwa. Pawulo niwe wavuze ngo ibyo mbibabwiye kugira ngo mudakore icyaha. Ngo ariko nimukore icyaha, dufite umurengezi. Twamaze gucungurwa, twarababariwe. Muri Zaburi 51, tubona gusaba imbabazi mu buryo bwimbitse. Kutari gutewe n'ingaruka, ahubwo kwari gutewe no kumenya ko wagiye kure y'Imana. Gusaba imbabazi bitewe n'ingaruka utinya, ibyo ngibyo ntago bituma. Ntago ari ukubabara nyakuri. Ntago ari ugusaba imbabazi nyakuri. Ahubwo kuba ubabajwe no kuba wahemukiye inshuti yawe, wagiye kure y'Imana, watandukiriye amategeko y'Imana, ukumva ukeneye kugaruka mu rugo, ukumva ushaka gukomeza umubano n'Imana, uko niko gusaba imbabazi nyakuri. Reka dusome guhera ku murongo wa gatatu, Zaburi 51, haravuga ngo: Mana, umbabarire kubw'imbabazi zawe, kubw'imbabazi zawe nyinshi usibanganye ibicumuro byanjye. Unyuhagire rwose gukiranuka kwanjye, unyeze unkureho ibyaha byanjye. Kuko nzibicumuro byanjye, ibyaha byanjye biri imbere yanjye iteka. Ni wowe ubwawe nacumuyeho, nakoze ibyangwa n'amaso yawe. Byabereye bityo kugira ngo uboneke kukiranuka nuvuga, kandi uboneke ko uboneye n'uca urubanza. Imana irakiranuka kandi iraboneye. Ni umucamanza utabera kandi agira imbabazi n'impuhwe nyinshi. Urukundo rwe niyo kamere ye. Urukundo niyo kamere y'Imana. Niba kamere y'Imana ari urukundo, yahera he areka kutubabarira? Nta na hato. Kuko urukundo adukunda rurenze ibyo byose. Ntabwo ashaka ko tubanza kwiyiriza. Ntabwo nanze kwiyiriza. Niba bigufitiye akamaro bikomeze. Ntabwo ashaka ko tubanza kwikebagura. Ntashaka ashaka ko tubanza guhangayika. Kuko ikibazo impamvu duhangayika ni uko tutazi Imana. Ntabwo tuzi urukundo rwayo. Uburyo ari runini cyane, ari rugari. Igihe cyose tuzasobanukirwa n'urukundo rw'Imana, tuzamenya neza ko isengesho risubizwa mu buryo bwihuse ari ugusaba imbabazi. Isengesho risubizwa mu buryo bwihuse ari ugusaba imbabazi ubikuye ku mutima, ufite umutima umenetse. Kuko umutima umenetse ushenjaguye, Imana ntabwo izawirengagiza. Dore naremanywe gukiranirwa, mu byaha nimo mama yambyariye. Dore ushaka ukuri ko mutima, mu mutima hataboneka uzahamenya ushaka ubwenge.
unyesheshe nzovu ndera unyuhagire ndabumweru ndushurubura. Dawudi yarazi neza ko Imana ifite ubushake n'ubushobozi bwo kumwiza bwo kumubabarira. Unyumvishe umunezero n'ibyishimo kugira ngo amagufwa wavunnye yishime. Hisha amaso yawe ibyaha byanjye, ni ukuvuga ngo bijyane kure bijugunye, usibanganye ibyo nakiraniwe byose, bisibame. Mana, undememo umutima wera, unsubize mu mutima ukomeye. Ntuntekureyo mu maso yawe, ntukuremo umwuka wawe, unsubizemo kunezerwa n'agakiza kawe, unkomereshe umutima wera. Nibwo nzigisha inzira yawe abacumura abanyabyaha baguhindukirire. Umunsi twamaze kumenya neza ko Imana ari inyebambe ikiranuka ifite kugira neza kwinshi kwari urukundo, nibwo tuzabwira abanyabyaha ko cyangwa se abatayizi urukundo rw'Imana, nibwo dushobora kuruvuga tudategwa kuko turabizi nibyo tubana nabyo. Ni Imana yacu turi kumwe nayo, tubana nayo, turayizi. Ikibazo umuntu afite ntabwo azi Imana. Tumenya Imana y'abandi, tumenya Imana tubwirwa, tumenya Imana twigishwa, ntabwo tumenya Imana tubana nayo. Umunsi wabanye n'Imana yawe, igihe hari Imana yawe uyizi neza, uzi urukundo rwayo, uzi ubugwaneza bwayo, uzi imbabazi zayo, ntabwo uzatera kabiri ushidikanya ko wababariwe. Ntabwo uzabasaba imbabazi ngo wirize umunsi wumva ko Imana itakubabariye, kuko nta nubwo bisaba kupfukama ngo usenge kugira ngo Imana ikubabarire. Iyo wamaze kumva neza ubunyacyaha bwawe, iyo wamaze kumva neza ko wakosheje, bikakubabaza ukavuga ati Mana mbabarira, ikirirekanya Imana iba yakubabariye. Ntabwo bisaba kujya mu gashyamba, ntabwo bisaba ko kuzamuka imisozi, ntabwo bisaba kujya mu butayu, ntabwo bisaba ko umusaraba ukugaragarira, kuko Imana yakubabariye utarabaho. Imana urukundo yagukunze, yagukunze urukundo ruhoraho. Urukundo Imana idukunda rurarenze, kuko yadukunze turi abanyantege nke, turi abanyabyaha tutagira kivuriro, turi abakurimbuka. None niba yaradukunze bigeze aho ngaho, ese ishobora kutwirengagiza ite? Niba dushaka iteze amaboko ngo tuze mu biganza byayo itwakire, twemere kujya mu mababa yayo itubundikire, none yatwirengagiza ite? Igihe cyose tumenye neza ko twacumuye kandi dukeneye imbabazi zayo. Ndagira ngo nkubwire ngo niba hari ikintu ufite udakeneye gushaka ahandi ngo ujye gushaka guhera mu gitondo kugeza nimugoroba, ni imbabazi z'Imana. Kuko niba ko kubabajwe n'ibyaha byawe, niba ko kutababajwe nuko abandi bakubona, niba koko utababajwe n'ingaruka z'ibyo byaha, ahubwo ubabajwe nuko watandukanijwe n'Imana yawe, nuko wahemukiye Imana yawe, nuko umubano wawe n'Imana waje mw'inkomyi, ndakubwira ngo ako kanya ubumaze kubabarirwa. Kuko Imana imbabazi yatanze ku musaraba ziruzuye, zirashyitse kandi n'iziteka ryose. Yarakubabariye, ufite garanti y'imbabazi z'ibyaha wakoze n'ibyo uzakora igihe cyose wemeye kugaruka ugahindukirira Imana yawe. Kuko
iyo wizeye imbabazi z'Imana ako kanya ubuzimaze kuzibona muri Daniyeli igice cya 9:24 haravuga ngo ibyumweru 70 bitegekewe ubwoko bwawe n'umurwa wera kugira ngo ibicumuro bicibwe n'ibyaha bishire gukiranirwa gutangirwa impongano haze gukiranuka kw'Imana ibyerekanwe n'ibyahanuwe bifatanishwe ikimenyetso ahera cyane hasigwa amavuta murabizi neza ko ibyumweru 70 byarangiranye no gucungurwa k'umuntu none ibyumweru 70 byategekewe ubwoko bwawe n'umurwa wera kugira ngo ibicumuro bicibwe n'ibyaha bishire no gukiranirwa gutangirwe impongano haze gukiranuka kw'iteka ibyerekanwe n'ibyahanuwe bifatanyishwe ikimenyetso ahera cyane hasigwa amavuta ku musaraba ibyaha byacu byabonye impongano byaraciwe twabonye gukiranuka kuzuye twabonye kubabarirwa kw'iteka ku musaraba imbabazi z'Imana zarabonetse ku nyoko muntu Yohana igice cya 1:29 haravuga ngo bukeye bwaho abona Yesu azahwara aravuga ati nguyu umwana w'intama ukuraho ibyaha by'abari mu isi uwo ni Yohana umubatiza wabivugaga yavugaga ati uzaza azababatirisha umwuka nta nubwo nzaba nkwiriye gupfundura amaraso y'inkweto ze uwo nguwo ni uzaza akuraho ibyaha by'abari mu isi igihe rero yapfaga ibyaha byacu byari bibonewe impongano inyoko muntu yari ibabariwe kireka niba hari ikindi kintu dutegereje kubona ariko imbabazi zaratanzwe tugomba kumera nka Dawidi ubwo yavugaga muri Zaburi igice cy'101 ku murongo wa mbere aravuga ati naririmba imbabazi no guca imanza zitabera Zaburi 101:1 havuga ngo naririmba imbabazi no guca imanza zitabera Uwiteka ni wowe ngiye kuririmbira ishimwe naririmba imbabazi no guca imanza zitabera Dawidi yari amaze gusobanukirwa yasogongeye ku mbabazi z'Imana azi neza urukundo rw'Imana azi neza umurambararo ubujyakuzimu bw'Imana bw'imbabazi z'Imana bw'urukundo rwayo aho niho yavuze ngo ndaririmba imbabazi z'Imana no guca imanza zitabera uwo nguwo niwe wari wasobanukiwe neza urwo rukundo rw'Imana kuko Imana ni urukundo niyo kamere yayo Imana ni urukundo niyo kamere yayo Zaburi 119 ku 41 haravuga ngo Uwiteka imbabazi zawe zingeraho nizo gakiza kawe nkuko ijambo ryasezeranijwe Uwiteka imbabazi zawe zingeraho yari yarasobanukiwe neza n'imbabazi z'Imana ndagira ngo muri aka kanya tumenye neza imbabazi z'Imana dusobanukirwe urukundo rw'Imana tumenye uburyo urukundo rw'Imana ari rugari runini rurerure tubane n'Imana tuyisobanukirwe kuko kubana n'Imana nibyo byonyine bishobora gutuma tumenya ko twababariwe
tumenya ko Imana itagira inzika, tumenya neza ko Imana atari umuzimbura w'intavumera, ahubwo urukundo niyo mico yayo. Yubwayo ni urukundo. Niba Imana ari urukundo, wakumva ute ko udashobora kubabarirwa? Kuko icyo Imana idashobora gukora ni ugutesha agaciro amategeko y'Imana. Kandi icyo amategeko yasabwaga cyarabonetse muri Kristo Yesu. None niba Imana ari urukundo kandi yubwayo ikaba igushaka umunsi ku wundi, ese umunsi washatse kuyigarukira utekereza ko ishobora kugusubiza inyuma? Nta na rimwe. Ntibishoboka, kuko ikitegereje ni icyemezo cyawe cyo kwemera kuba umwana w'Imana, kuko muri Kristo Yesu wabaye umwana w'Imana. Ikitegereje ni kimwe, nuko wizera icyo gitambo cyuzuye kandi cy'iteka ryose, nuko wakira imbabazi waboneye muri Kristo Yesu, nuko wemera ukakira iyo mpano y'agatangaza iguha ubugingo buhoraho. Reka muri aka kanya nkubwire ngo waracunguwe, warababariwe, kandi ntabwo ukeneye kwibabaza kugira ngo Imana ikubabarire igicumuro wakoze. Kuko mu rugendo rwo kwezwa, iyo umwana akura ntabwo amenya kugenda uwo munsi, harimo kugwa ukabyuka. Ariko igihe waguye wikumva ku isi yakuguyeho cyangwa ijuru ryakuguyeho, kuko Imana yiteguye kugufata akaboko ikakuzamura ikaguhagurutsa ukongera guhagarara. Emera ko Imana igufata akaboko ikuyobore, ndetse nta nubwo ari ukugufata akaboko. Emera ko Imana igukorera byose, aho niho hari intsinzi. Intsinzi nta handi iri muri Kristo Yesu. Menya neza ko udakeneye ibimenyetso, kuko ibimenyetso ari iby'abatizera. Witegereza kurabuka ku musaraba, kuko nuwubona ntabwo ari Imana izaba ubukweretse, kuko na Satani akora ibitangaza, ndetse ngo azamanura umuriro mu ijuru amere nk'amareka w'umucyo. Witegereza kugira ngo wumve ijwi, kuko Imana ishaka kuyizera uhereye ku ijambo ryayo. Reka twemere ko muri Kristo Yesu twaboneyemo gucungurwa kuzuye. Icyari gikenewe kugira ngo inyoko muntu yongere isubizwe mu maboko y'Imana cyarabonetse muri Kristo Yesu. Icyo ngicyo turagifite, ntawe tukirwaniraho. Nawe umuntu umwe wenyine ushobora kutuma utabona ubugingo buhoraho ni wowe ubwawe, kuko ushobora guhitamo kutizera icyo gitambo cya Kristo. Kuko icyaha cyonyine kitababarirwa ni kimwe, icyaha cyo kutizera. Impamvu icyaha cyo kutizera kitababarirwa ni icyo ngicyo kimwe gusa, nuko kwizera ari ibiganza byakira impano twaboneye muri Kristo Yesu. Kandi iyo mpano niyo udukiza. Niba kwizera ariko kwakira impano y'agakiza twabonye, igihe cyose utakwakiriye agakiza ntabwo ari akawe. Icyo nicyo kivuze icyaha kitababarirwa, kuko mu byaha Imana yapfiriye kutizera ntikurimo, kuko utizera ntibishoboka ko ayinezeza. Reka nkubwire ngo warababariwe. Nkubwire ngo igihe cyose uguye ntawe ugomba kukwishima hejuru, kuko nugu uzabyuka. Kandi igihe cyose ubyutse
Imana yiteguye kukwakira. Iteza amaboko, timpagaze ku rugi ndakomanga, wumva ijwi ryanjye, agakingura, nzinjiriwe dusangire. Reka Imana tuyemerere yinjire muri twebwe. Reka twemere ko ubwami bw'Imana bukurira muri twebwe. Reka twemere ko Kristo ari we buturo bwera ature muri twebwe. Reka twemere kuba urusengero rw'Imana. Reka twemere kurambura ibiganza twakira agakiza k'Imana twaboneye muri Kristo Yesu. Kuko muri Kristo Yesu izi ni ryo zina ryonyine dukirizwamo. Ni we nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa Data atamujyanye. Uko niko kuri, kandi ukuri konyine kuzuye ku iteka ryose. Muzamenya ukuri, ukuri niko kuzababatura.